Uwo ni Ricard. Izo ngeso, I mean, izo ngero zo zibaye référence gute noneho ku birebana Ndimo recrutement? ndakubwira. Shampiyona yacu yo mu Rwanda, tumese kamwe tuvuge ngo référence iraza kubiyi. Référence, Rayon Sport ntabwo ikwiye kwirefera kuri APR, ibyo byo simbyemera. Impamvu idakwiye kwirefera? Urugero, impamvu nanjye Ntabwo ari ukwirefera. Impamvu nabyumva. Ah, ntabwo ari ukwirefera. Kugira ngo iyo APR iragutsinda, Iragutsinda. iyo APR itwara ibikombe. Igutwaye ibikombe imyaka ingahe? Icyo kibazo Ariko nabyo iki nicyo kuki kibazo si bitwara nyine wowe ntubitware? Ikibazo dufite ni iki ngiki hano. Ni ukuvuga ngo uri kuvuga ngo ntiyirefere kuri APR. Simvuze ngo yirefere kuri APR. Ngenda kubaza impamvu muri APR bitagenda gutyo, ntibibe inkuru ikurura. Kuki utayizana? Umva impamvu. Gute se? Umva impamvu. APR ifite ubushobozi bwo kugura umukinnyi wese w'umunyarwanda mwiza. No muri Rayon ikamuguramo yewe. APR, budget ya Rayon ubwayo y'abanyamahanga ni umukinnyi umwe wa APR. None se bigura Sibyo? baba successful Ni uko kare? Ku rwego rwayo itwara shampiyona. Reka tuyipimira mu mwanda mpuzamahanga. Nyine impamvu Hano irabikora, ikibazo Aimé. Hamwe biraba bitagatifu, No, ahandi bikaba oya, ikibazo. sibyo, ntawavuze ko ari bitagatifu. Ari Ntawavuze tubigaya. ko ari bitagatifu. Turabigaya. Nakubwiye ngo turabigaya. APR ikwiye kuba ifite Karenzi. Yubatse ku Uyu buryo mutoza ifite nongere ba directeur mbigarukeho. technique. Uyu mutoza mbigarukeho, sibyo? Ni umutoza Rayon Sport yasinyishije, ariko si umutoza uri ku rwego rwo kwempoza Rayon Sport, kuko nta Abapampe bari ku rwego. Bisobanure neza. Sibyo? Rikari. Nta achievement Rikari. afite. Rikari si umutoza ujyanye Ndakumva n'intego neza. za Rayon Sport. Uyu mutoza se? Ntabwo we nta achievement Intego ni afite. izihe? Ufite Banza intego unyumve. ndende Niyo n'indi mpamvu hagati ye na Rayon. hari umutoza umwe wampamagara. Umutoza utari ku rwego se? Biradutungura. Umutoza utari ku rwego wamuhaye contrat yo gutoza ikipe, ubwo mba numva ntazi ibyo ari byo. Niba ari umutoza w'ikipe, Umva ibyo ari byo. Abari ku rwego se ni bande? Umva ibyo ari byo. Ni abajyanama. Umva ibyo ari byo. Akazi k'umutoza ni ugutoza, sibyo? Ntabwo ari byo. Banza unyumve. Si byo. None se kare, Ntabwo ari akazi byo. k'umutoza ni uguscoutinga? Ntabwo ari ibyo. Umutoza agira n'ijambo ku bakinnyi. None se je baraguzwe? Niwe umenya ibyo azabakinisha. Ibyo rero nibyo twaze tuvuga, bizamo bya bibazo n'abantu baba bashamikiye inyuma y'umutoza. None None se se kare- abashamikiye inyuma y'abayobozi kutabavuga ko ari bo babi? Oya, ntabwo ari bo babi, kuko barahaguma, ntabwo Nibo bagenda. babi, kuko bo noneho Nibo bazayirimbura. Ntabwo birukanwa. Nibo bazayirimbura. Umva aho babera Oya, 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 oya. Umva aho babera babi. Baziruka Ntabwo ari hasigare byo. perezida wenyine. Ntabwo ari byo. Baziruka. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Baziruka hasigare Reka perezida nkubwire. wenyine, Reka nkubwire. ariwe ufite gutanga amafaranga, ariwe ufite kongera, kuko abamuri inyuma Hari bose ikibazo se? abajyanama. None se ubwo bari kumujyana ahantu Hari heza? ikibazo, nta failinga bazabimubaza. Eme, ntabwo twagakwiye kuba dushima ko Rayon Sport igiye gutangira imyitozo ngo bagiye guhimana n'umutoza. Umutoza ngo Ariko se agende Rikari- uretse umutoza gutangira muri condition zitari nziza ngo uramuhimye. Uyu ni Banza, umunyamahanga, ni ntabwo ari umunyatunisiya. ukumuhima. Reka Ntabwo ari nkubwire, ukumuhima. Eme, uyu ni Ntabwo ari ukumuhima, umunyatunisiya. Rikari wibeshya Aba abantu. ariko ari umunyatunisiya, uyu kumwirukana ukamuhima amezi 3, azagenda abona akazi ahandi. Rayon Sport kwiyongera undi Ni nayo mwaka mpamvu nawe wa karindwi. yanaguhima ayo mezi 3 wamwirukana akayatwara, sibyo? Nibyo nkubwira. Birasa. Ikirimo rero, ntabwo Rayon Sport Wowe yakabaye iri guhangana Wowe n'umutoza. nk'umuyobozi w'ikipe, wowe nk'umuyobozi w'ikipe, sibyo? Wowe nk'umuyobozi w'ikipe, fata umwanzuro ku bantu ugomba kuba ukorana nabo, sibyo? Uvuge ngo uyu mutoza naramusinyishije, agomba kuntoreza abakinnyi, niko kazi afite. N'aba Banza atabyumva. unyumve, banza unyumve. Ubundi se yamusezereye? Ubwo yaba nguki? Yamusezereye. Yaba atumva inshingano ze, ariko Nyine se yamusezereye. aramusezera, umutoza amwereka ko afite volonté yo gukora akazi. Volonté Ariko yihe se? se- Umutoza yarakubwiye ngo ibyo ashaka, abakinnyi ashaka ni aba n'aba, arabakwereka urutonde, arakubwira ati: "Njyewe umukinnyi wese uzaza mu ikipe nzaba navuganye n'ubuyobozi, mbanze mvuge n'igitekerezo cyanjye." Ibyo byose ntibikunda. Akazi ka Umutoza entraîneur arakubwira no ati: kwa "Njyewe abakinnyi nshaka ni aba," ntabikorwa. None uyu munsi ngo nagenda akore, aragenda akore nyine azaguhere. Kandi nyine ariwe uri kuvuga ngo umwari aba arimo Ibi ni hano. Hari ikintu Kandi hari ikintu Yeme yavuze Uwo mwari aba arimo hano. kandi kiri mu Hari gukora test se umwarabu? Kiri mu Guhima cy'umutoza. Guhima rotifi ni ukwihima kuko Nawe abarenze umuhima. inshuro miliyari. Ntawe umuhima, muramuyobya. Icyo Ntawe avuga umuhima. icyo avuga nemera, mu makipe menshi ubu ngubu menshi, si yose, si yose, ni uko amakipe abanza kubaka ikipe. Ya hehe? Ayahe? Ayahe makipe uretse? Reka mumuhe urugero. Kaizer Chiefs. Uwitwa Florentino Perez arakubwira ngo njye Iburayi ko bazana ibyacu biragoye. Ancelotti agira ijambo. Alonso. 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 Alonso afite ijambo. Yaranze nde? Yaranze nde? Uri umunyamakuru mukuru, Rikari. Yego. Utanga urugero rw'umukinnyi Alonso yaranze. None se ntibamubaza? Nyine mbwira uwo yaranze. None se uyu munyargentine Ndakubaza ntibamubajeje? ukambaza. Uyu munyargentine ntibamubajeje? Uwuhe munyargentine? Ugiye kuva muri River Plate, aka kana. Inde? Bakita Master. Uriya batangiye Uriya mupeti yari agiye kumuvugira kugura, mbere. yari agiye Uretse gutizwa. gato. Arda Güler yari agiye gutizwa. Yicarana na Alonso, Alonso aravuga ati: "Wowe Kazungu, ufite umwanya mu ikipe uwitwa yanjye." Ancelotti yagerageje kuvuga ngo bazane utwe Theo Hernandez. Ancelotti aramubwira ati Reka nkubwire ikibazo cya ukuntu cyenda gusa, Aime. Sinyagarura aba bakinnyi. Reka nkubwire ikibazo cya Rayon ahantu kigiye gusa nk'icya Banza APR. wumve. Ejo Asaba bundi- witwa Achraf Hakimi. Urumva, aravuga ati: "Niyo mu right back mbona waba mwiza kurenza Trent." Perez aravuga ati: "Njye uyu ubona sinshobora kugarura umukinnyi njye naguze mu kipe yitwa Real Madrid, naramutunze hanga agasohoka akagenda." Amen. None ubwo se ni Amen. ugusuzugura Ejo abatoza? bundi umwaka ushize mu APR haje umutoza witwa Dariko, arananirana pe, kumva birananirana, ibyo ubuyobozi bumubwira ubona ko byanze. Uretse Ni nawe gatoya. mutoza watwaye ibikombe Uretse byinshi gato ariko nyine, uretse muri gato. saison. Uzi icyaje kuba kuri Darko Novic? Babonye nta bundi buryo bushoboka bwo kuvuga ngo: "Dariko, turagutegeka utereta umutoza." Noneho APR ijya muri côté yo gutereta. Biremera, umutoza arasezererwa mbere y'uko shampiyona irangira. Aha APR yemeye guca bugufi, uri kubyumva? Urugero utanze se? Reka mwumvire aho Narigeze ruhera. muvuze Dariko ko nta bakinnyi yaguze. Oya, uretse gatoya, mbona ibyo aho byari bigendeye. Froge nta Uretse bakinnyi gatoya. yaguze. Uretse gatoya. N'uyu uje nta Umva nyine n'umwe aho biri, yaguze. umva nyine aho biri. Uyu rero nawe niba atangiye muri condition mbere ya shampiyona, ubona ko nta mubano uhari hagati ye n'ubuyobozi. Oya, umubano Ntabwo ugiye urahari. kumuhima. Ariko se umubano urahari? Ntabwo ugiye kumuhima kumuha rengo nayitoza. Ariko kazo Si ukumuhima. nitwe dukerera ibibazo None rero. se niba kuvuga ngo ibyeza 100% Nitwe dukerera ibibazo ahantu Mu bitari. muco wa Rayon Sport ahubwo biheruka ryari, uretse igihe cyahari Oya, ingingo? Kazu. Ni ryari Rayon Sport igura abakinnyi Oya. yabwiwe n'umutoza? Twebwe Tuba tureba n'umuco. hari igihe sometimes- Umutoza ntabwo avuga Tureba ngo n'umuco arakura. w'ikipe. Arakubwira ngo umutoza, umukinnyi ugiye kuza, banza umunyereke Ariko ndebe ko afite reka dukerera ibibazo ahantu bitari. Rikari. Turi gukorera ibibazo ahantu Mu bitari. myaka 4 Jean Fidele yayoboye Rayon, sibyo? Umwaka wa Ingingo niwo yageze ku bintu bikomeye, niwe wenyine na Jean Fidele bakoze recrutement, amwemerera full support, batwaye igikombe cy'amahoro, shampiyona bayibuzaho buri minsi 2 ngira ngo, batsindwa na Gorilla, sibyo? Baricaye barakorana, barafatanya, barahuza, bubaka ikipe. Izindi zose ntabwo zigeze zigera ku by'iyo kipe yagezeho, sibyo? Uyu munsi kumbwira ngo dufate référence aha n'aha, oya. Umutoza niyo yaba ari Masudi waje avuye mu cyiciro cya kabiri mu Burundi, sibyo? Niba wamuhaye kontara, niba wamuhaye akazi, ha agaciro ibitekerezo bye biri technique. Okay, none se Mujye inama. Ukiri Si ngombwa ngo ibyo Urakoze, ibyo Karenzi atanze urugero niba rwiza. unavuga Ndabikunze Perezi cyane. ariko byibuze babaga Hari ingingo babiganiriye. aza gutoza Rayon Sport, yigeze azana technical director? Ariko se technical director niwe turimo tuvuga hano, niwe kibazo? Ndashaka kumvisha ahantu bipfura. Turi muri bibi. Banza wumve, banza wumve. Ntabwo gusubira inyuma. Utaza Umutoza, technical director. Umutoza Dusubire kuri ntiyigeze Turajya imbere. Turi kujya imbere, turi kureba abakinnyi. Hussein We arakubwira. Ntawe uri hano ku Tutarara kibuga. Hussein. Hussein, Ntawe urimo Hussein hano. byararanye. Inama Nta n'uhari. Turi mu uwo bakinnyi. Hussein Turi mu bakinnyi. tumureke, tujye ku bakinnyi n'umutoza. Ndavuga umutoza atangiye Nyine shampiyona. ushaka kumvisha aho agatotsi Ibyo kari karaziye. Ibyo yasabye Icyari cyarazanye igitotsi mu mikoranire Ni Hussein. y'ubuyobozi Ntaho nicyo ngicyo. bihuriye. Ntaho bihuriye n'abakinnyi turi Turi mu kuvuga. bakinnyi. Waretse nkaguha amakuru? Yatange. Sibyo? Tuyanarize. Uyu muntu witwa Bobona, niba ari Bobona Hussein, sibyo? Ni umuntu wagiye mu mare, donc mu icyo nakwita ngo mu ma scouting. Kuzamura ibiciro. Guhamagara, ibyo kuzamura ibiciro byihorere. Ninjye mpamagara abakinnyi, nijye nkora ibi n'ibi n'ibi, ninjye Abahamagara numvikana bajyana. ibi n'ibi n'ibi muri Rayon Sport, yiporonosa nk'umuntu wo muri Rayon Sport. Perezida akavuga ati: "Ariko uwo muntu bambwira ngo yanegosiye umukinnyi, ngo afite contact ze, ashinzwe iki muri Rayon?" Umutoza ati: "Byose mubibaze kanaka." Ariko ubwo aka kanya avuga ati: "Njyewe nashyize baro hasi, uwo muntu ndaza kumureka." Sibyo? Karenzi nawe avuga ati: "Mu myitozo yo mu Nzove aho azaba ari azaba ahari." Ariko nimba agaragaje ibimenyetso ko umuntu batari kumwe, Azahaba. bakaba bari mu myitozo, buretse gato turamutegereza ntacyo, bakaba bicara se? Bakaba bicaranye na Eric. Keretse Tadeo atakiyobora Rayon Uretse Sport. gato, bakaba bicaranye na Eric bari kuganira, bavuga bati: "Bimeze gutya, bimeze gutya." Muri video wabibonye. Cyane. Kandi uwo Eric ngo ntiyamwitabaga. Bajya inama. Ngo ntiyamwitabaga, aravuga ati: "Hamagara kanaka muvugane." Ni ikigaragaza ko umuntu yaciye bugufi, nk'uko byanabaye mu nama Yaratsinzwe. y'abahuza, yaciye bugufi. Utsinzwe amanika amaboko. Aravuga ati: "Aka kanya nyakubahwa perezida muyobozi, ndabizi ko komite Ndabigenza nte? Komite ngomba kuyubaha. Komite nimba ngomba kuyubaha, tugomba kwicara tukareba icyo igishoboka icyo ari cyo cyose." Mu mikoro Ubuyobozi bati: "Nicyo cyaburaga, reka ibyo tudashaka bitari mu murongo wacu." Yena n'ibyo N'uyu dushaka. munsi Cyane n'ibyo dushaka. N'uyu munsi umutoza arimo arasaba Rayon Sport gusinyisha Hussein, aravuga ati: Kare, "Ibyo ibyo ni mbona ibyawe. hano." Bishoboka. Ibyo Ibyo ni ubanza ibyawe. wumve ibyo ndimo nkubwira. Ibyo ni Arimo ibyawe. arabisaba. Arasaba Mbihagazeho 1000%, Kazungu, mbihagazeho 1000%. Arasaba Arasaba ko umuzi wivuye. arasaba ko Hussein agomba kujya muri timu Ntibibaho. iye, kubera ko aravuga ati: "Ndamukeneye." Ibyo ndimo mbona ibibazo hano. Akajagari. Akajagari akavuye imikorere, hakenewe, nkeneye umuntu. Hussein niwe ubwe wanga kujya mu kazi, n'ejo niwe wanze. Tadeo yaramwemera. Ntarabona amasezerano. Tadeo yabyemera. Kuko Oya. se afite akahe? Ntabonye amasezerano, mugende mukore akazi kanyu. Kuko se ari mu gukora akazi. Mugende mukore Ese akazi. ako yakoraga ka Rayon Sport niba kamutumye. Aragakora. Kare izo négociations z'abakinnyi yagiyemo za Rayon Sport. Uyu mupira Yabitumye nande? tuwuziranyeho. Nta nubwo noneho Twese hano nta twicaye. nubwo abo bagacinya bakoraga négociation batamufite, baramuhamagaraga bagakorana. Ntacyo ubwi. None se umutoza yari ahari? Ubwo zaciyemo. Umutoza yari ari mu Rwanda. Négociation yakoze ubwo Ariko zaciyemo, zatanze umusaruro. Hussein ubundi Ariko niyinjira. icyo gihe mbonamo mbonizanye Nicyo kintu kidashoboka. Ariko se Aime, Hussein kuza muri Rayon keretse Tadeo yeguye. None se apfa Aime. ikibatade gituma Tadeo yegura? None se ubundi arazamo kumuhe? Wese kumuhe ni mpamvu? ngombwa. Hussein umukozi Ariko se na perezida Rikari, yegura. Kubera iki utabona kandi ufite amaso? Ndashaka ikintu Kuki kimwe. utabona kandi ufite Kazungu. amaso? Mu mateka yawe. Kubera iki Mohamed Chere atakoze imyitozo ye? Uretse gatoya, mu mateka yawe nka Rikari, Kuki mbwira Mohamed ahantu Chere atakoze umutoza imyitozo? yigeze azana Kubera iki technical atarurira director muri indege equipe. ngo atahe? Mu mateka yawe. Niyo maherezo. Mu mateka yawe. Uretse Na Samu Karenzi aradufasha. ko aturira indege ngo atahe. Uyu mupira awutinzemo, bamazemo igihe kinini cyane. Byibuze muduhe urugero rumwe ahantu umutoza yazanye technical Oya, director Ntabwo muri ari Oya. Hussein ntabwo ari technical director. Amushaka nkande se? Amushaka nk'umujyanama Oya, we. ntimukayobye Rikari, abantu. nawe Ntimukayobye abantu. wituyobya kandi Ibi ni utuyoboye. byo biteza ibibazo bitari Abantu icyo bidahari. Ariko ibibazo biri gukemuka. Kazungu. Icyo abantu bategereje. Kazungu. Njye nakoresheje ngo kuki Mohamed Chere atakoze imyitozo ye? Kazungu. Kuki ataragenda se? Ntufite Wa mugabo wa amaso? Karenzi? Eh? Kuki atarafata indege ngo asubire i Tunis? Aragenda. Arajya heza. Umuzamu kandi akora imyitozo, yarahari umuzamu. Ari mu Rwanda. Ah, yarakoze imyitozo mu Nzovu. Ntibakora badasinye. Keretse Tadeo yeguye. None se yaje muri test? Abantu bose bagana None se- kwa Hussein. Oya, Rikari. ko yaje aje gusinya. Rikari. Kazungu. Kutabona Ko yaje kandi ufite gusinya. amaso.